Mana, ino nzara ndayikira gute? Mana we, ngo ino nzara yanyicara. Kanze nanjye niga imigambi zo kujya gusabiriza pe, kuko ndaga ababyeyi banjye baba barandaye, nanjye ngo inzara ngo inyice. Kanze njye gusabiriza. Urabongeye kumusaba ko nagira ngo avuye guhaha. Urabongeye kumusabirizaho, ndi kubona wagira ngo avuye guhaha. Komera, wamvungurira. Wamfungurira. Ndi kugira nyine njyewe mvungurire, kubera ko njyewe nyine ndasabirizaga kira ababyeyi bongira. Keba nawe uracibuka ko ababyeyi bawe bari bananiwe. Noti njye nyine mama yarandaye ajya gukora mu kabari, papa none ndago muzi, ndago nzi niyomba. Keba nawe uracibuka ko yagutaye. Mva kimba nawe aho uracyari kubinzu ubizi ukanabimenya, ndago njye nyine mu rugo bari guhinga, bari mu murima w'ibijumba, bamaze kundabura batubamba isuka ndi ntagahinja, ngo kura ibyawe byo ushoboye, ngo nawe ngo ubyikorere, ngo uhite ugenda. Keba nawe uracibuka ko baguhambye mu shamba. Woweho. Genda bigeze bambamba. Kandi nyine yewe napfuye mbaga kimba nawe wapfuye uhagaze, uracyabyibuka. Njye uzi ko mberuka kujya nyuma y'iki cyumweru cyose nyimaze ndari kujya. Keba nawe uracibuka ko wari unari kurya, nanjye bandaye mu gishanga. Abakuzi b'umucanga nibo baba bagutiyura, baba barandiyuye banderera mu mabyirike. Kimba nawe ibyo byose uracyabyibuka. Njyewe uzi ko dore iminwa zanjye zarumye kubera kutajya. Njye uzi ko ari igihe nyamaze ukwezi kose ndi kurya ibyatsi by'ibifaraninde. Kimba nanjye ko njyaga inyenzi mu shamba n'ibitubu byose, kandi ibyo bisigaye bindunze. None wowe uri kuvuga ngo wariye ibyo byo wariye, njyewe ari njye nawe ninde wariye ibi? Kimba nawe urakibuka ko wariye ibyo bintu. Njyewe se njye utazi n'ahandi ho nduye, njye nari ndi gutaha nyine, mbona mu rugo barambwira ngo ni ababyeyi banjye, mbona bari gupavoma inzu, barangije bacukura icyobo kirekire, bari gupavoma, banjyamisha, babuze amabuye yo kunzuriza, barama icyumweru cyose ndarya. None umva wewe. Kimba nawe urakibuka ko banagutabye mu cyobo. Noneho njyewe sinzi n'igihe bandabiye mu cyobo. Njyewe navutse nisanga mu cyobo. Kimba nawe waravutse ukisanga. Njyewe siko navutse ngasanga hariho n'umusaraba wanditseho n'amazina ganjye, ngagukurura ngaza ndakugendana. Kimba nanjye naravutse nzanga bari kundirimbira indirimbo yo kuvuga ati ngo napfuye. Noneho ibyo by'uri kuvuga byose, Kimba nawe uracanabyibuka. Kimba nawe sha, bakwereka akababaro ngiye ko mbagamo. Nawe reba umwana w'amezi 2, ngigira amezi 2, basi bambinga ngo ninjye kuziragira, njya kuziragira mu ishyamba mfite amezi 2, agacumbi gatoya. Kimba nawe wowe ufite n'amezi 2, noneho njyewe ukwezi kumwe bangize ingamba yo kuzaza ndirirwa ndi kuzenguruka mu bikwingu nzandangira. None no kugira ngo bambereze n'ibyo kurya, bambaga amase y'inga nayo bakayambereza bambabuye mu kibuno. Kimba nawe njye nyine njye ndarasabiriza, nari ndi igisambo, bakaza barambwira ati bakaza barambwira ngo ninjye kwiba ngo indwara zo muri Kongo, ngo nziba abasirikare bo muri Kongo ngo basinze, ngo nindaga ngo nzirukangane, ngo nzijyanire, ngo baze barazibika mu nzu yacu. Kimba nawe weho uzi akababaro mfite, akababaro ko mfite. Wowe uwakwereka akababaro ko mfite, ubwo akababaro ko mfite kabaye kenshi, ngibagirwa ko ngafite, bikarangira mbaye mbonye bagira ndi muzima kandi mfite akababaro. Nasi Kimba nawe urakibuka ko ufite n'akababaro. Akababaro nge iby'akababaro byarandenze, nzigaye ndumva ko ndi umuntu kandi narapfuye, nariboreye ngereba gutyo uri kubona ikibore. Kimba nawe warapfuye. Njye siko ko navutse najya kubona ngabona mu rugo bari kuririmba indirimbo z'ikiriyo, bameze ngaho bashinguye hashize amezi 4. Kimba nawe bakuririmbiye n'indirimbo y'ikiriyo, nongeye ndababonye n'uwo mwanya wo kuyiririmba, kuko navutse napfuye ndi ikibore cy'igihenga. Kandi umbagaze imbere. Kimba nawe wari uri igihengo. Njye siko navutse ndi ikimoro, ndi ikintu cy'igitambike, uzi ko njyewe umva ko njye ntambabaje kukurusha. Njye nange ivuka mu rugo habaga igiti cy'avoka, kigiye kwera kera ibigori kandi ari icy'avoka. Noneho n'ikindi kintu kinabigaragaza ko njye nari nambabaje ni ukuntu nari ndi kwigendera nyine, maze kuba mukuru ndi kugenda nyuranga bari gucukura ibijumba, bafata akaboko kanjye baragasongora, bagacukuza ibijumba, bakaza bagafata bakagashinga mu bijumba bagacukura, kandi ndi umuntu. Kimba nawe njyewe none navutse basigaye barahuha guca umuyaga gukandwara, none basigaye bafata ferabito zo kugira zo gucukurisha, gushyira munsi mutambikisha munsi y'ikirago, nizo basigaye baranjukuyemo. Mba nawe wowe ibyo byose wabivuze utazi ikintu cy'umuntu aba afite ku mutima. Ikintu cyaba afite ku mutima. Njyewe ko njyewe twaganiye, twibagirwa ibintu cyatuzanye. Njye ni ugusabiriza cyanzanye. Kenze wowe rero twahuye wagira ngo uri umupato. Nyihere ku byawe nigendere njyewe ndihuse. Kimba nawe wanasabye baraguha. Njye sinjye uzi ngo nasabye bamba ko ari ibijumba bitatu byo bambaye kuva mu gitondo. Nyine nyiheraho 2.5 nihekenyere. 2.5 nzigarane bingahe se? Uko yaba nzigaranye igice ko ubaga muzima mwa ubaga muzima. Asike ubundi njye nganiraga n'abantu ngabona bagira sinzi ibintu byo bari kuganira. Umwanya wanjye wose. Oya, uwo mwanya se uri kumva uri muzima? Uguhe mwanya? Oya. Nakubonye ko uri Oya, oya, ngereka nangubwire. Kubera ko utari kumbereza kandi uzi neza ko n'ikimbagaza imbere ari ukugusaba. Dore ukuntu gisa nk'igihunyira ibyo byisho byacu. Ibyisho byawe dore ngo kirareba. Ndunginisha wa gicucu. Umva nanjye ndunginishe. Njyewe aka kanya nagucagagura ngahita Gacagagura ibibuno by'ingurube nurangiza ubiterere muri ngo cyasa ngo urutwara ibyo byisho byacu. Ubwo kirareba. Ukirakanura. Basume dore sunyu gasurugunyu dore ngo kirareba. Ibyisho byacu. Ubwo se abo ni amatwi cyangwa ni utubabi twa pimnari? Ibyo bizuru byacu byabaga ni imiheha. Wabikura he? Ye, wabibona he? Imbere. Ndakomba. Ye ndakomba. Mbasumbe. Dore ngo kirareba. Gusa bavugaga ngo ni amajigo cyangwa ni ibibuno by'umukecuru. Si izo mirobo zawe wagira ngo ni Uzibonye urahebeba. Mbe wagicucu. Kundi kimeze. Ngo kirareba. Ubwo wavuga uyu ni umundu ni amazizi ni muzee wa mbata. Ibyo byibyo byawe nabikuragura ngajya kubihingisha. Oya, reka nguhamye. Usuvuze ko ibyinyo byanjye wabikura niyo nakubwiza ukuri agawe nayakuraga akajyana ku betero bakayabeta ngajya kuyanywamo ifu y'igikoma. Ibyo bitwi bya byabaga ni imiheha z'abazimu. Wayakura he? Wayakura he? Dore ngo kirareba. Duse ubwo wavuga ibyo ni ibitsike cyangwa ni ubwoya bw'ingagi? Usiku uri kundangagira ubwoba wagicucu we wagicuramawe. Kirareba wagira ngo ni ikinyuguti. Wowe n'ubundi icyaguhuje nanjye Kirimarima. Aragusabiza none narinzi ngo Ikirindima. Nari ngo nari umuntu muzima. Ikijondero. Urabona ko uhagaze. Amazizi. Ico gicucu iyo njiji wangegerawe. Murongo muhamagaye ntabwo ubashije kuboneka. Ubwo bahamagaye abantu kandi mu gihe mw'iki gihugu bari guhamagara abantu nawe wagenda ugatonda ngo uti bari guhamagara abantu. Ngende uzaza uranginisha ubwo umwanya rwose ko natakaje burya ndari ikintu Uri cyose. gukina nawe se? Nari Uri tenesi, uri ibaro, uri iki cyo ndi gukina nacyo? Ibyo Kugira ngo iri njye jisho. nakubwiza ukuri. Nge nakuruka ngongera ngakwirira ngo ngagaguhereza ibisiga bikakuruka. Wakivumvuriwe. Wagikendewe. Wagikimawe. Wa mutubu we. Wakigagiwe. Wagicuramawe. Wakiyira kibizimu. Wanduruwe. Wakidayimoniwe. Wagisamba we cimbwa mbi ngo kirareresa ngo kirareresa Wakibwakazi. Wakibwerumewe. Umuntu ubwo uri kwireba ukibona ukivana hano ukizamura ukibonamo umuntu kandi uri ikintu Undebe neza unyitegeze nta muntu ugirishaga mu karitsiye. Ndi kukwitegereza nyine uri igikendesi. Genda wangunzu we mva imbande. Ngo ndi ngunzu. Uri ingunzu. Ndi ngunzu wagiharara. Subiyemo wagiharara we. Ubwo dore ngo kireba wagira ni inzige. Njye buriya reka nangubwire. Reka kundaruke wakuneke. Dore iye dore ye urugende. Nanakurya. Kajya umuriro. Bagucira Kajya ivu. ngaguhekenya. Kajya ibyondo. Nyama ngayirya. Kajya amaraso, ibitutsi byose byo ku isi zijyanira. Yego wanguge wowe bikwiye imigezi zaje zibatembanye wanguge we uri kumva ndi uzaza uranginisha. Ewe ongera ukinduke. Uko ndi kukubona usana n'igitera nubundi nda n'ibindi nda Nakuburiye n'iciciro, nakuburiye mu iciciro. kibuno c'imbwa babyitaga ibiki? Oh my God. Hamvura. Amaki. Hamvura. Uravuze ndamahamvura weho wongeye kumvuga ijambo rimwe nahita Oya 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 gurugunyenda oya oya muri guhimbisha imbaraga baza baragutuka reka guhimbisha. Ako wemeye ko uri ingunzu? Oya nge Wemeye ko uri ingunzu? Ndanze. Aka kanya rero, aka kanya nagufata. Uzi ko nshonje? Ibesho mvate. Nagucagagura. Ibesho mvate ibesho. Uvuge nahita ngwica aka kanya ngahita ngucagagura. Uri kuzana ibintu Baguhereza by'imbaraga ibisiga bikakurya. Uri kuzana ibintu by'imbaraga ikaraso kari kwiyenza. Nyamara ndaga ari ikintu cyatuzanye twazanywa no gusabiriza ndaga ari ibintu byagenda nozi kuri kumbata. Tugende tugende. Umwanya wanjye ndawutakaza ku Agashyamba. Akanjye ni akawe. None wawe wenda si watekera ibijumba, ibyo bijumba ni ibyanjye. Mbere ibijumba byanjye, wambere ibijumba byanjye. Uracyavuga? Uyu ushatse wandeka. Cyangwa ushaka ukwiyanza ndose njye. Kuramo n'izo nkweto nizo ndabyokesha. Urabyokesha ibijumba byanjye, ndakubyosha wandekura. Nizo ndabyokesha. Wandekera inkweto. Mana we. Mbereze inkweto zanjye, mbereze. Kurikira ngwereke ibiri kubera ku mupaka w'u Rwanda na Kongo. Ibi bintu ngenge. Oh my God. Mbonaga ibintu nyatari nge, inzara iranyishe, ndavuze ati ngenge kujya gusabiriza, none dore nabwo barabinyatse byose barabijyanye. Gusa Imana, nzakora iki? Nanjye nshobora njya kwiyandikisha njya ku rugamba nk'abandi? Oya, oya, wenda bakemera umuntu w'uruzingo. You will move out of this house.